ndabasoje bakunzi ba Dumezo YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo. Niyo mva ngo Dumezo yakijijwe na cryptocurrency. Ntuzagira ngo ni ikindi akurusha, ntuzagira ngo akurusha amafaranga cyangwa akurusha ubwenge. Oya, ahubwo akurusha gufata risk. Akanya rero ngiye kuvuga kuri Koa. Koa rero ngiye kwivuga iki? Ikintu ngiye kuvuga aka kanya ni ikijyanye na trading ya Koa, ikijyanye na mainnet, ikijyanye no kubika Koa no kuzibikora ibintu nk'ibyo ngibyo. Muri aka kanya rero ikintu cy'ambere ngiye kubanza gukora ni kubanza gufungura wallet izakorerwaho trading cyangwa se izakorerwaho exchange. Ni kuvuga ngo ujya muri Play Store bisanzwe, wamara kujya muri Play Store ni kuvuga ngo hari amasoko menshi cyane twumvishe azakorerwaho ubucuruzi bw'ama Koa bwinshi bugiye butandukanye. Ni kuvuga ngo hari izo bita za Huobi, hari izo bita za OKX, Binance ntabwo irimo, n'izindi nyinshi cyane zigiye zitandukanye. Urugero iyo bita OKX izacururizwaho inagurirwaho amakoa, iyo bita Mexic izacururizwaho inagurirwaho amakoa, iyo bita Hobby izacururizwaho ndetse inagurishirizweho amakoa, n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Urwo n'urugero narindi kuguha. Rero nyuma y'ibyo ngibyo rero tukaba tugiye gufungura iyo bita OKX, nashyiraho amafaranga nkagura koa ndetse nkazanagurisha koa kuri no channel mwese mubireba. Bivuga ngo wowe utarakora trading, wowe utaragura cryptocurrency ngo uragurishe, ugomba kunkurikira kugira ngo urebe nibura uko ushobora kugura koa ukazibikaho cyangwa se uko ushobora kuzigurisha ukabona amafaranga arenzeho. Abahanga rero abakizwa na cryptocurrency babigenza bate? Eka mbibiri banga. Kambanze nje kuri Play Store hanyuma mbe ndimo nda downloadinga iyo bita OKX. OKX exchange, dore ni iyingiyi, wandikamo kuri Play Store OKX exchange. Ingi rero exchange iki nibisobanuye ni ukuvuga ngo wayiguriraho wayigurishirizaho ama cryptocurrency n'ibindi ngite nka Binance. Urayidownloadinga, wamara kuyidownloadinga ukayifungura. Abahanga rero narindi kubabwira ngo iki, umuhanga wo gufatira na cryptocurrency ayigura ako kanya kijya ku isoko, kambanze mfungure account ucunge neza ujye ukurikira aka kamenyetso. Umuhanga wo gukira muri cryptocurrency ayigura ikijya ku isoko, yamara kuyigura ikijya ku isoko ako kanya kayigurisha imaze kuzamuka. Ni ukuvuga ngo hano ushyiramo nimero za telefone, warangiza hano referral code ni optional. Ahangaha ushyiramo referral code, kuvuga ngo umuntu waguhaye amakuru urashyiramo code ye. Code yanjye rero murayisanga muri video description. Ibi ni ibintu byoroshye cyane, iyo umaze gushyiramo nimero za telefone zawe ahangaha utukurikirizaho code y'umuntu waguhaye amakuru, ubundi ukatukanda kuri sign up. Code yanjye rero murayisanga muri description z'iyi video. Iyo ukoze kuri sign up biba bikunze. Narindi kubabwira nti umuhanga muri cryptocurrency areba coin izajya ku isoko vuba akitegura kuzayigura, yamara kumara nk'iminsi ine, itatu cyangwa itanu akatayongera akayigurisha. Iyo ufunguye rero bakakubwira ibi bintu, bahita bakubwira ngo select this order, ni ukuvuga ngo urakanda akani kubanza akugakakurikizaho akanakukagakurikizaho ugura bishakaho biri muri ibi bintu. Kuvuga ngo akambere ndabona ari aka ngaka, niyo mpamvu ariko nkanzeho mbere. Aka kabiri ndabona ari aka, niyo mpamvu ariko nkanzeho bwa kabiri. Aka gatatu ndabona ari aka, niyo mpamvu ariko nkanzeho bwa gatatu. Ubundi nkata nkora kuri OK bigahita bigenda. Umuhanga wa cryptocurrency areba coin igiye kujya ku isoko vuba ahangaha cyangwa se igiye kuba listed vuba ahangaha akayigura, yamara kugira agaciro akatongera akayigurisha. Ibyo ngibyo byagutwara nibura iminsi 3 nubwo yaba ari ibiri yonyine. Ni ukuvuga ngo koa ishobora kuziri ku gihumbi cy'idolari, ni urugero yaziri ku gihumbi cy'idolari ukaita uyigura ako kanya igihari. Wibuke izajya cyangwa se zaba listed ari saa 8 z'amanywa inaha mu Rwanda ku itariki 7, abarebyo video ukoresha 6 ubwo ku itariki 7 n'ejo saa 8 z'amanywa, abarebyo video batinze ubwo nuko nyine. Hanyuma rero niba ije iri ku gihumbi ucunge neza ukaita uyigura nyuma y'iminsi 3 ikajya ku 3,000, umva nawe amafaranga wisi utunga. Ako niko kabanga, nibwo umva ngo umuntu yunuye yakijijwe na cryptocurrency. Ikintu nakwifuriza rero buri muntu wese umurikiye, yaba yaramayininze koa yaba taramayininze koa, ibyo ntibindeba. Izo yamayininze yazireka zikagira agaciro, ahubwo agashaka andi mafaranga ku ruhande akagura koa igisohoka, hanyuma yamara iminsi 2 cyangwa 3 akahita yongera akagurisha koa. Iminsi 2 cyangwa 3 yabihagije. Mbese wowe ukagura koa hashira iminsi 2 cyangwa 3 ukahita wongera ukagurisha koa, ukunguka ukaturekera, hanyuma ukajya ukoresha zazi ndi wa mayininzi. Ako niko kabanga ka cryptocurrency. Nibyo ngiye kwiherekana muri iyi video byose nkanze OK kugira ngo ino wallet ibanze ifunguke. Nkanze OK, ubu ngiye gufungura ino wallet, barakubwira ngo we sent code to, bohereje code
kuri ino nimero uhita ujya muri telefone yawe ugashyiramo code bakoherereje kuri iriya nimero gatatu gatanu gatatu cumi na kabiri niyo code bari banyoherereje hanyuma uyishyiramo ubundi ugahita uhitamo password shyiramo password aho ngaho subscribe icyitonderwa password rero yawe ukuntu igomba kubimeze kuri OKX wibuke ahangaha niho ngiye gukorera nzagura hano ndaza gushyiraho amafaranga mwese mureba nzayaguramo koa mwese mureba nzagurisha koa mwese mureba n'inyungu nagize mwese mubireba bishatse kuvuga ngo umuntu uri tayari agomba kugendana nanjye hano rero turashyiramo password icyitonderwa password igomba kuba nibura igizwe hagati y'imibarwa 8 na 32 imibarwa 8 na 32 hakagomba kuba harimo inyuguti ntoya inyuguti nkuru harimo umubare ndetse n'ikimenyetso ibi bintu ngomba nkunda kubivuga urugero turagiye 83 akabazo urundi rugero baramfashe 32 urwego urundi rugero cryptocurrency 0003 akanyenyeri akabazo ubwo ibyo ngibyo ukabikora abanjije inyuguti nkuru password rero mbanje inyuguti nkuru dore impamvu hano hose bahise bavivura ni ukuvuga ngo ahangaha bahavivuye kubera ko imibarwa yuzuye 8 utu tuntu twuzuye turenze 8 rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi 8 gukomeza birenze 8 hanyuma noneho muri utwo tuntu harimo inyuguti ntoya muri utu harimo inyuguti ntoya hakabamo inyuguti nkuru hakabamo umubare hakabamo ndetse n'ikimenyetso nuko nkuko byifashe ndakora next next rero urakomeza imbere nyaboneka ukurikire ino video dufungurane ino exchange ya OKX hanyuma dushyireho amafaranga nitumara gushyira hano urakanda save cyangwa ukabyihorera nitumara gushyiraho amafaranga ubwo ngubwo tuzagura kwa zunguke twese tureba tunazigurishirize icyarimwe nuko nguko ngiye kubigenza njyewe byose ngiye kubyerekana setup finger lock hano ushatse ushyiramo fingerprint cyangwa se ukayereka bitewe nuko ushaka kwihutisha kubikuza kwawe ngiye nyishyizemo kwishyiramo hari n'umuntu ubutunze telefone atayigira deposit crypto buy crypto n'ibindi n'ibindi hano ushobora guhitishyiraho cryptocurrency cyangwa se ukazikuraho aribyo USDT nakubwiraga cyangwa se ukazabikora ubutaha reka nzabikora ubutaha niko mvuze leta mu kandi kanya kari buze urabona ko ibingibi byakuze hano rero bimeze bite iyo winjire ku muntu yaguhaye code hari ibyiza bakugenera no kuvuga ngo ibyiza bakugenera ubusigaranye iminsi 30 wakanze redeem iyo utayikanze nta kintu bakugenera mbese ni nk'aka bonus kuba winjiye wahawe amakuru n'umuntu wowe n'uwo muntu babaha ntumbaze ngo babaha iki ariko ni impano babaha witukanda kuri redeem ku muntu wese wakoresheje invitation link yanjye araza ahita kanda hano redeem cyangwa se umuntu yashyizemo code yanjye kaga code namuhaye araza hano no kuvuga ngo bahita baguha amadolari 5 aya madora 5 rero bayaguha gute rero you have 5 impano rero bakugenera nuko kumwe ubugiye gutradinga cyangwa se ubugiye kugurisha hari amadora 5 batagukata uvuga ngo aya madora 5 wenda barayagusonera ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma noneho ugakomeza trading yawe ariko nta yindi impano baguhirenze nuko bagenda bagusonera amadorari wari kwishyura ubwo ukaba utakiyishyuye twakomeje ahangaha nkanze okay bira bintu byose biravamo ibi ngibi byarangiye turasubira inyuma ho rimwe kugira ngo tujye gutradinga nk'ibisanzwe cyangwa se tugere ahantu hari amacoin rero muri video ikintu ngomba kwerekana n'iki urabona ko turi ahangaha ngomba kujya muri settings cyangwa muri portfolio nkakora verification kugira ngo nemererwe kubitsa no kubikura n'ibindi hano verification rero ndakanda hano handitse uturongo dutatu muri settings hano hari uturongo dutatu niho uhita ukanda kugira ngo ujye gukora verification trading yawe itangire cyangwa se ube wemerewe kugura no kugurisha ahangaha identity verification rero ndaza nkanda ahangaha nimara kuhakanda barambwira ngo verify level 1 verification ni ukuvuga ngo ikintu cyo gihari ni unverified created account ni ukuvuga ngo unverified create account ni ukuvuga ngo nafunguye account ariko ntago iverify inze ni ukuvuga ngo twebwe ikintu twemerewe hano ni ukugira ngo kohereza no kwakira amakoyini cyangwa cryptocurrency mbese ukaba wakohereza umuntu koa nawe akaba yaziguha ariko noneho ibyo nibyo byonyine byemerewe gukorwa ariko noneho ibindi biba byemerewe gukorwamo hano utaverifyinze ibingibi birabujijwe kujya muri P2P mbese ukagurukana gurisha na mugenzi wawe birabujijwe hanyuma noneho kohereza ama BTC harayo utakohereza n'ibindi
n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikindi rero hano kuri Revo tu fotozi n'ibindi ni kuvuga ngo hano uraha verifying naha ngaho ha verifying. Reka duhere rero hano hejuru kuri verify iriya yo hejuru ya mbere banza urakanda verify. Hanyuma bakubwiye ngo select nationality ugurahitamo igihugu cyawe cyaricyo muri ibi ngibi byose. Hano hejuru ndabona hari search turandika mu Rwanda turebe kwiza iraje. Kwibuke ino wallet nanjye nibwo nkifungura sindayikoreshaho n'umunsi numwe ndayifunguye ubwo rero tugendane urebe ukuntu ibintu byose bikorwa nationality niba dushyize mu Rwanda hasi turakora continue dukomeze ino wallet n'ubwa mbere nanjye nayifungura nyaboneka hanyuma subscribe last name hanyuma na select type hamwe na ibintu nk'ibyo ngibyo urareba ku ndangamuntu yawe izina ribanza nirikurikira niba ufite atatu urabyandika hano hanyuma izina riheruka urayandika ku ndangamuntu yawe apana kumwe wita Jean Claude Hakizimana cyangwa Hakizimana Jean Claude ya urareba ku ndangamuntu yawe byanditseho biti iribanza wenda nirikurikira niba ufite atatu ubishyira iriheruka urushyira n'ibyo ngibyo nta bindi hano uhitemo icyangombwa n'ikihe dore ukuntu byifasha ubundi hano hejuru ushobora gushyiramo indangamuntu iriya dusanzwe tuzi hano ugashyiramo passport hano perime ni ukuvuga ngo izina ribanza irikurikira n'iriheruka ngo niba ufite abiri urashyiramo yabiri nyine twagiye ibyo byose numara kubishyiramo uretu kandi hano handitse submit byumve neza cyangwa umuntu nsubirishamo twakomeje rero sasa izina ribanza hamwe n'irikurikira mu gihe uyafite iriheruka hamwe hano ubwo ngende banahisemo passport hanyuma noneho hano ndabanahisemo nimero za passport ubwo nawe urahitamo nimero ze cyangwa ngo ufite hanyuma noneho hano mitemo submit nimara kubikora ndakomeza imbere umara gukanda submit rero bahita bakubwira personal information verification complete bahita bakubwira ngo byarangiye noneho hano bahita bakubwira ngo start verification ni ukuvuga ngo hano start photo verification wituza ugakanda hano ku ifoto ukahita uyitanga ukurikire neza ubu ngubu ndimo ndafungura wallet bita OKX nanayisobanura nyaboneka urabona ko ibingibi byabaye n'ibingibi biraba ubwo tugiye kwita dufotora ibyangombwa hehe nkuko tubibona tugiye gufotora ibyangombwa hanyuma noneho rero sasa hano munsi bahita bakubaza se ngo information watanze zirapfuye cyangwa se ntago zuzuye iyo zipfuye cyangwa zituzuye urahakanda ukongera ugasubiramo mbese wabyishe kuvuga ngo hano hejuru hari u Rwanda hano hagakurikiraho izina first name izina ribanza ku ndangamuntu aha kabiri riheruka ku ndangamuntu aha gatatu indangamuntu yawe cyangwa se bya byongombwa bindi munsi rero hano munsi tukanda kuri hano noneho hano munsi hari ibihugu bakubwira batajya bemerera abaturage babyo ko bakoresha iyi OKX harimo izi ngizi ibingibi byose mubona za Syria za Puerto Rico zino America USA yinyana hamwe na bira byo mu majyaruguru byose byo muri America byose bayodiko kugira ngo ntago bemera kubikoresha ko bikora wibuke nono kuri za Binance babibujijwe umbaze ngo impamvu babibujijwe ahangaha nono utukomeza na photo verification photo verification hano no kuvuga ngo ugomba gufotora make sure indangamuntu yawe ntago yigeze iba expired cyangwa se passport yawe ugomba gufata ifoto igaragara neza hanyuma noneho ugakomeza nyine ugafotora ibintu bigaragara get started hano munsi cyane nkwita wandika kugira ngo ukomeze iyo ukanze kuri get started ubwo ngubwo bahita bakubwira ngo ukomeze nyine tugategereza get started urategereza kanetu akakaza ugatangira ugasikana iyo uyirebeshejeho cyane rero ahangaha akaza kavi hano hasi akaza akantu kakavi ubwo ngubwo biba bikunze iba yayibonye mbese wowe uyirebeshaho gusa ikayibona hanyuma rero yubona bitakunze cyangwa se yubona wafashe idashaka ukanda hano kuri aka ngaka kareba umuso igasubiramo kongera ukayiringanizamo neza we nkuko ubyifuza yamara kuyibona akavi kakaba karaje happy with the results if not try again ibyo bari kukubwira ese ko bikunze urabona ari sawa urabyishimiye cyangwa se ugomba gusubiramo iyo ubona utagomba gusubiramo uravivura hano kuri aka kaviga hari utugakoraho ubundi ugakomeza imbere submit id front ni kuvuga ngo front cyangwa se imbere y'icyangombwa cyawe uhita ukanda ugakora submit ukabura hatanze bagategereza hanyuma noneho inyuma naho icyangombwa bagahita bahakubaza ugahita uhindura icyangombwa cyawe ukagifotora ukanda get started nk'ibisanzwe ibi bintu ndi kubereka n'ukugira ngo ubutaha rero ko yageze ku isoko tuzabashe kugura amakowa akigera ku isoko hanyuma tuyagurisha nka nyuma y'iminsi mike cyane
akigera ku isoko nibyo bintu birimo amafaranga. Ko yino ubundi ifatirana ikigera ku isoko, wamara kwifatirana ikigera ku isoko none rero sasa ukahita wongera ukagurisha. Submit ID back inyuma icyangombwa ukahita uhaka ukanda submit, good job, your ID was uploaded successfully, next you will be taking a selfie. No kuvuga ngo ibintu by'ibyangombwa byawe wabitanze neza cyane igikomeza. Subscribe bikira uraza kwifata amaselfi nyine twadufata twamaselfi. Don't wear mask, ntugomba kwambara agapfukamunwa. Take off your sunglasses, ugomba gukora muri net. Make sure nobody else is in this photo, nyine wowe making sure ko nta wundi muntu uri bugaragare muri iyi photo. Wigeze kubona muri group ya ko waboherejemo agafoto k'umuntu hari ari gukora face verification, noneho hakaza undi muntu akamujya inyuma uwo muntu, nta nubwo ugomba gufatira ino photo ku kirahure. Oya, kirahure ntabwo ugomba kwafatira ifoto. Kuvuga ngo ngiye gukora get started, ubundi nibikunda ndakomeza imbere. Iyo bakubwiye rero ngo face detected, ubwo isura yawe iba yafashwe uhita ukomeza imbere. Nuko nguko ibintu biba byifashe, ukaza hano ugakomeza imbere ugakanda okay. Nukuvuga ngo buri kimwe cyose cyakunze iyo uje hano mu ma verification, hano hari uturongo dutatu usanga byose byakunze, ama verification yose yakunze, buri kimwe cyose cyabaye fresh. Iyo hano haje revoto ushatse kuvuga ko wa verify inze buri kimwe cyose. Iyo uje hano kuri wallet, ubuje kuri wallet yawe switch to wallet, hanze kuri switch to wallet bitabyikaraga bikajya kuri wallet nyine bakakwereka bya bintu by'ama crypto by'ama coin n'ibindi. Nukuvuga ngo no video izakurikira urabona ko hano hariho ama Ethereum biki n'ibiki. Video iri bukurikire ndaza gushyiraho koa, sorry ndaza gushyiraho USDT, nshyiraho amafaranga, hanyuma ayo mafaranga nzayakora ama koa. Nzayagura amakoa, urabona inoni ya exchange bita OKX, nuko nguko iba iteye, narindi kubereka ishusho yabo. Hanyuma none ubutaha video iribuze gukurikira ndaza gushyiraho ama coin, hanyuma coin nimara kuzishyiraho uraza kubona nawe neza ukuntu ibintu bizaba byifashe. Nukuvuga ngo hano nzahagurira koa, koa nimara kuzigura hangaha mpite nanazigurisha hangaha. Urabona iyo uje hano kuri yiri itubona urutonde rw'ama coin ukuntu yagiye azamuka n'ukuntu yagiye amanuka. Noje kukwibuka ko OKX ifite coin yayo bita OKT, coin yabo inarenze rwose, ifite agaciro karenze nkuko tubibona ahangaha. Nkuvuga ngo rero nuko nguko byifashe ubutaha nzashyiraho amafaranga, nimara gushyiraho amafaranga nzayagura ama coin, nimara kuyagura ama coin ubwo ngubwo ikizaba gikurikiye nuko yunguka, hanyuma yamara kunguka nkahita nyabikuza. Hano rero ushobora gushyiraho wenda nk'amadolari nk'ijana, n'urugero washyiraho nk'ijana, hanyuma ukagura coin ikigera ku isoko ukazakuramo nka miliyoni y'amanyarwanda. Mu buzima bwawe utarigeze ugura ubutunga miliyoni, nuko nguko mbikubwiye. Ni ukuvuga ngo coin iyo ikigera ku isoko ibiri hasi, hanyuma hashira nk'iminsi ibiri cyangwa itatu ikazamuka cyane, niba warashyizeho nk'ijana yari ku by'inshuro icumi ugasanga ufiteho amamiliyoni kabisa. Umunsi mwiza, ndakwibutsa gukora subscribe, video izakurikira izaba ariyo kwerekana uko bashyiraho amafaranga, uko bagura koa, uko bagurisha koa. Yashaka no gukora indi video yerekana uko bashyira koa muri Trust Wallet, ugatunga koa ukaba wakwakira amakoa muri Trust Wallet, kuko iyi ngiyi nerekanye ni OKX. Binance nayo birashoboka gushyira amakoa muri Binance, bizashoboka mu gihe Binance izaba yemeye koa. Kwa kuri Binance bizashoboka mu minsi mike, kwa kuri Trust Wallet ubu tuvugana birashoboka, kwa kuri MetaMask birashoboka, kwa kuri OKX birashoboka. No kuvuga ngo harabura iminsi umwe ndakeka, kuko igihe ni ku itariki 8 z'ukwa kabiri. Hanyuma rero noneho umuntu wese wabikuje amakwa cyangwa atanze wallet address ategereje kuzakira muri MetaMask. Mu gihe tutarazizakira kuri MetaMask, icyo nkeka nuko ndakeka ejo ku itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri, ejo ku 8 ndakeka amafaranga bazayatwohereza kuri MetaMask, bamara kuyatwohereza kuri MetaMask mu masaha 8 iyi OKX ikati listinga koa ikati ihana agaciro kayo, hanyuma none tukaba tuzi ngo ufite koa zingana n'amafaranga angahe. Wakoze kunkurikira, ndakwibutsa gukora subscribe, wari kumwe na Dumezo na ubutaha. Dumezo subscribe.